Ubugenzuzi mu magereza bukorwa na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu harebwa uko uburenganzira bw'abafunzwe bwubahirizwa, basanze hari aho imfungwa n'abagororwa bakoze amakosa bagahabwa ibihano bitandukanye birimo nko gushyirwa muri kasho zihariye. Nubwo ibihano nk'ibi byemewe, ariko ngo bigomba gutangwa mu buryo butabangamira uburenganzira bw'abafunzwe. Kawera Marie Sylvie ni komiseri muri Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu. Aha ni mu kiganiro aheruka guha itangazamakuru rya Flash. Mu rwego rwa discipline biremewe, ariko hari ibyo bigomba kubahiriza. Hari iminsi runaka ntabwo umuntu agomba gutinda aho hantu igihe kinini, biterwa n'igihugu, ariko nko muri mu mabwiriza agere zifite bari batubwiye ko hari iminsi bitarenze iminsi 15. Ayo magasho nayo turayagenzura. Icyo tuba dushaka kugenzura ni ukureba se wa muntu n'ubwo yashyizweho ngaho wenda kubera ayo makosa yandi yakoreye muri gereza, bwa burenganzira bwo gusurwa akomeza akabuhabwa, bwa burenganzira bwo kurya nk'abandi kuvuzwa. Ibyo twaragenzwe tubona uburenganzira akomeza akabuhabwa. Ingingo y'ibihano bihabwa imfungwa n'abagororwa bakoreye amakosa muri za gereza mu minsi ishize yagarutsweho mu nteko ishinga amategeko ubwo abadepite basesenguraga raporo ya Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu ya 2018-2019. Imwe mu ntumwa za rubanda yagaragaje ko hari amagereza usanga abafunzwe bakora amakosa bagahabwa ibihano bihabanye n'ibivugwa mu masezerano mpuzamahanga avuga ku burenganzira bw'imfungwa. Hari imfungwa ziri mu turere twagiye tuvugwa muri raporo zitemererwa gusurwa. Mu gisobanuro twasanze ko biterwa n'amabwiriza ya komiseri ajyanye no guhana imfungwa ziba zakoze amakosa. Ariko nyakuba speaker, iyo turebye muri international standards kuri minimum rights z'imfungwa, dusanga ko uburenganzira kwisurwa ari uburenganzira butagomba kuyegayezwa cyane cyane n'igihe zaba zakoze amakosa, ahubwo ko ubwo uburenganzira bugomba gusigasirwa, ahubwo hakajyaho conditions zo gusurwa. Hatangwa ingero ko bagomba kugira visite wenda ziri surveye, cyangwa se izo visite ntihabeho physical contact. Iyo turebye n'itegeko ryacu ryerekeranye imfungwa n'abagororwa, dusanga ko uburenganzira nabwo burimo. Minisiteri y'Ubutabera ivuga ko guhana imfungwa cyangwa umugororwa wakoze amakosa ari ibisanzwe, ariko ko nta ushobora guhabwa ibihano biremereye bihonyora uburenganzira bwe, ndetse ko ngo byanatungurana kumva hari gereza birimo. Nabahira Anastasi ni umuyobozi muri Minisiteri y'Ubutabera ushinzwe guhuza ibikorwa by'urwego rw'ubutabera. Birashoboka ko umugororwa akora ibyaha bitaremereye bigomba kwiyongera ku byo yakatiwe cyangwa akurikiranwe aho ngaho, ahubwo akaba n'amakosa yica administration ya gereza. Aho nanone ndiho ubuyobozi bwa gereza bufite ububasha bwo kugira ibyemezo bufata ngo wowe ku wa gatanu wari busurwe ntusurwe, kugira ngo atekereze kurushaho, cyangwa se kubera uburemere bw'iki kintu wakoze turaguha ukwezi udasurwa mu mezi 28 ahafite, kugira ngo ahindukire ni 23 azabe ari muzima araho ngaho. Ariko wavuze uti hari igihe ushobora gufata ibihano biremereye, ntangira kugira ubwoba ndavuga nti byari bihe biranyobera, bwa bubasha bw'ubugenza cyane nakubwiraga bitegekwa ko iyo raporo ikozwe ikaba ari icyaha bishyikirizwa ubushinjacyaha, ubushinjacyaha bukazajya kubonana n'uwo muntu ku cyaha gishyashya. Hari abantu igihe ugasanga afata imyaka 8 yagera muri gereza agakoramo icyaha tuvuge cyo gukoresha impapuro mpimbano cyangwa kuzihimba, agakurikiranwaho icyaha cya kabiri agakatirwa indi myaka. Ibyo nabyo ibyo ni ibintu tugiye tubona. Ariko nk'uko twavuze dutangira, byadutungura cyane tugize aho dusanga muri gereza ubu ngubu hari umuntu wakorewe iyicarubozo, hari uwagiriwe ibintu byangiza umubiri we cyangwa bimwangiza kuri roho. Ntabwo abakozi dufite muri professionalism yabo ubu ngubu twiteze ko hashobora kugira uwo bigwirira. Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu ivuga ko muri rusange uburenganzira bw'imfungwa n'abagororwa mu Rwanda rwubahirizwa nk'uko amategeko mpuzamahanga biteganya. Minisiteri y'Ubutabera ivuga ko mu rwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa hashyizwemo inzego zishinzwe gukurikirana umunsi ku munsi iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'abafunzwe. Daniyeli Hakizimana, Flash TV.